Unywe pe. Maze ahubwo n'abatureba kabarye. Kabashengure, kabarye, kabashengure. Ko numva ko kureka bitankundira se? Ari kugira ngo ni urwenya. Ruti waratomboye. Yego. Uko undeba, uko aho wakeba hose, inote nini gusa. Dorari, amahorande, amanyarwanda, yewe umva. Jeannette, rero reka nkubwire, je t'aime, wacyumvise? Ni ukuri kw'Imana, ndagukunda, ndagukunda pe. Narakubonye numva ndagukunze, numva ndakwishimiye, unyuzura umutima, ariko nkatinya kubikubwira. Ariko abahungu b'iki gihe mwabaye gute koko? Umbona rimwe ukumva urankunze, umuntu yigendera gusa. Ntabwo ari rimwe nkubonye. Umbonye kangahe? Chérie, hariya mu rugo kiriya gikoni nashaka uburyo bazagitera umucanga, hariya hantu nabonye hasadutse hagakorwa neza. Ahubwo nari kukubwira, harya muri salon hafi y'icyumba cy'abana. Hariya hasi? Hariya nabonye habaye ukuntu. Hano ugana mu cyumba cy'abana nabonye hari ahantu hamenetse gutya. Ni uko nza bwije sinjya mbyitaho, ariko Oya. tuzahakora. Ariko oya, ejo sinzakora. Reka ejo nzabireba, nshaka umupfunda dukore devis, tuzahakore. Hano hari gazi iteretse, nabonye hari ukuntu hangiritse, uburyo bacishamo akarangi. Ni Ntacyo ukuri byaba rwose bitwaye rwose. Birakenewe. Cyane cyane. Cheers, chérie. Ubundi se kubaka ko ari uguhoza? Buriya ngo ntabwo ujya wubaka ngo birangire. Kumva Ni uguhozaho cyane, ariko bizakunda. Icyo washaka cyose rega nahisemo, aya ni ukuri. Nta hantu wibye? Karakara. Nta na hamwe? Reka da, n'umwana yakwica ni aya ni ukuri pe. Aho handi ho, aho mu cyumba. Ni ibanga. Nta ibanga, tujye tumenya ko dukuze. Ariko se wumvise brochette hano iryoshye? Brochette yayo iraryoshye pe. Wayumvise? Iraryoshye. Noneho numvise ngo ushaka kuntumiriza n'inkoko. Bya cyane. Cyakoza kumva nayo ukuntu biraba bimeze. Ahubwo se Ko numva Ko wumva iki? Ariko ko numva itangiye kunkwega? Aka kanya se? Urangiza mu rugo? Wabuze iki se? Mu rugo mufite icyana. Ariko uzamfashe tukimena umutwe. Icyo cyana se? Ugira ngo ni umwana? Arakanana. Ariko ntacyo. Uwo mwihoreje, uwo Kuva turi kumwe, mwihoreje. Ahubwo Humura, ugomba kumva utuje. Sibyo? Ongera ukoreho. Ugomba kumva utuje. Kabarye kabashengwe. Oya, kazabarya. Ufasha mucoma we, nagira ngo ntange ndi kumana. Yego. Coma. Yego. Umva. Aha. Igira hino, nturenga, nturenga, tanyegera. Inkoko si buri wagira enye, ebyiri ebyiri. Twagira byibuze eshanu, njye nkarya ebyiri, ukarya eshatu kubera uri umugabo. Bo umva, ebyiri, enye. Eshanu, chérie. Eshanu. Iyi ukarya eshatu, uri umugabo se? Ariko burya imwe bayigurana imitwe y'ihene ibiri. Burya nkunda agahanga k'ihene, iyo nkaguna karanyura, ni ukuri karanyura rwose. Mbese ubwo ko wari undeye? Warondeye. Ariko oya, ntabwo nabikora rwose. Ntabwo nabikora, kandi ugire bwangu, ugire bwangu. Burya chérie, abanguke pe, abanguke. Kiratindaho gato. Oya banguke. Ariko rero usomyeho nta n'icyo byagutwara. Kanjye ariko kari gashizemo ngo wantumiriza n'akandi bakakanzanira. Kamwe se? Kamwe? Tugenda twiyongera. Wa mugana. Umva sha barman. Karame ndakumva. Nturengaho utanyegera. Mitsingi? Okay. Petit mitsingi enye. Zikonje zishyushye? Oh, zishyushye ebyiri.